igihe gifite umunyamakuru witwa Emmy nawe nabahise mbona byateje ibintu byinshi ewana biba birebire. Emmy ni umuntu utanyiyumvamo black and white nyine utankunda. Oh yes. Ufite umunyamakuru kugiye ukwanga? Eh unyanga. Yes we. Ariko urwango rega ni ibintu umuntu yemerewe kugira. Kubera ko umutima ubamo urukundo ni nawubamo urwango. Niyo mpamvu wemerewe kugira urwango. Kutankunda ntacyo bitwaye. Ariko noneho kutankunda ukabishyira mu mwuga ukora. Ntago mbibona nyine nk'akazi. Niyo mpamvu abantu mu nkundi nkuru muzabona yanditswe na Emmy muzayisimbuke azaba babeshya. None se mero ibi bintu uvuze birakomeye ntago nabisimbuka nabikubashijeho. Birakomeye ndabizi. Uri umuhanzi ukomeye mu gihugu. Hari n'abandi bakomeye uri umwe muri bo mbananga kugira ngo njye batabikotinga nabi nk'uko bivuze. Kuba wakaturi ijambo nk'iryo muri interivyu ukavuga uti umunyamakuru w'ikinyamakuru gikomeye nka igihe aranyanga ugendeye ku nkuru imwe yanditse gusa ntagarimo ntiwabukabije. Ibaze ko uwo munyamakuru urumva nyine mba mufiteho amakuru menshi. Hari igihe buriya iyo uri kugambanira umuntu urumva njye ntago mfite umwanya wo kujya kumwandikaho ariko urwo rwango rwe ni urwa kera cyane nyine ndaruzi ndarumenyereye. Impamvu mbirushye nkavuga ngo reka mbivuge nuko kubiceceka no kubivuga mbona byose ntacyo binyungura ahubwo birampombya. Kubiceceka birampombya kurusha kubivuga. Yego urumva bibe clear n'igihe kibimenye ko usubire mu nkuru uri MTP yanyandikaho zose inyuma uragenda usangamo amakuru menshi atabaho. Hari n'inkuru yagiye yandika agahita zisiba. Impamvu mubaze ejo bundi twitinga waravuze ngo nari nzi ikinyamakuru nka igihe ari ikinyamakuru nyine gikomeye uzimpamvu mwakandika ibintu nk'ibi ngibi ntago avuze umunyamakuru avuze ikinyamakuru uzimpamvu uwo muntu iyo abatankunda akabyandika ku mbuga ze nkoranyambaga. Yego cyari kuba ari ikibazo cyanjye nawe ariko kuba atankunda akabyandika ku gihe umuntu wese wizera ko igihe gikora inkuru zikomeye kandi nziza yashobora kwizera ayo makuru. Yego nagombaga kwereka igihe ikibazo mfite urumva nagombaga kwereka igihe ikibazo mfite ku munyamakuru wayo ariko nanone nkabikora mbishyize public nk'uko niyo nkuru yari kuri public nk'uko abaturage bari bari nkabishyira ku mugaragaro nk'uko nabo babishyize ku mugaragaro. Ubwo rero iriya tweet nayo yanditse kugira ngo igihe kibone ko harimo ikibazo. Yego none impamvu ndi kuvuga ku munyamakuru ni uko igihe ibyacyo byakemutse twamaze kwegera ubuyobozi bw'igihe tubereka ikibazo ko kimeze kandi njyewe ntago ndi umuhanzi buramuza. Abantu be mu mujyi murabizi cyane cyangwa se abantu bakurikiranye neza ibijyanye n'imiziki iyo uri G ntago mani ntago uri dage. Yes, ikaze nanone ku bakunzi ba YouTube channel yacu. Nk'ibisanzwe murabizi neza yuko aba ari ama update umunsi ku munsi tugenda tubarebera inkuru ziri kugenda zicaracara hano muri showbiz hano mu gihugu imbere no hanze yacyo turebera hamwe imyidagaduro politike n'izindi nkuru zigiye zicukumbuye. Rero nk'ibisanzwe mutumenyere ko tugenda tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero nari ndimo ngenda ndeba ku binyamakuru bigiye bitandukanye no ku mbuga nkoranyambaga muri rusange nibwo mbashe kuba nacakira agakuru k'icyamamare k'umuhanzi wanyu Bruce Melody Itangishaka Bruce dore yuko yagiranye ikiganiro n'umunyamakuru wo kuri channel ya YouTube muri Ndahabi Irene kuri YouTube channel bita MIE Empire. Ubwo abakoresha YouTube bashobora kuba bayizi niba utanayizi wanyarukiraho ukagenda ureba ikiganiro akoranye n'uyu munyamakuru nyuma yuko amaze iminsi mike akoranye mu ntoki cyangwa se asuhujwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika
Angani mu gitaramo bakoze icyo bita The Giant Africa cyahuje abahanzi bakomeye bibutse yuko uyu ariwe muhanzi wenyine rukumbi mu Rwanda rwabashije kugira amahirwe kuba yacyatendinga cyangwa se yakitabira icyo gitaramo kikaba cyaritabiriye n'ibindi byamamare bijye bikomeye muri Afrika nka Davido Tiwa Savage. Iki gitaramo rero nta byinshi tukivugaho sibyo ko cyabereye muri arena mu minsi ishize nta bintu byinshi tugenda tukivugaho dore yuko ari igitaramo cyamamajwe kiranaba nta bintu bidasanzwe ahubwo akandushaho kwivuyira imuzini muzingo namakuru Bruce Melody ubwe yitangarije kuri icyo kinyamakuru cyangwa se kuri channel na YouTube avuga yuko nubwo akora umuziki nyarwanda amazi gihe afitanye ibibazo n'abanyamakuru bagiye batandukanye ariko ku ikubitiro yavuze umunyamakuru umwe rukumbi ahamya neza yuko uyu munyamakuru abizi neza yuko amwanga akaba ari umunyamakuru wandikira ikinyamakuru gikora hano mu Rwanda cyandika ige.com ku bantu batakizi wagisuruka reba ni ikinyamakuru cyenda gishikishaho inkuru zigiye zitandukanye z'imyidagaduro n'izindi zose uyu ni umunyamakuru yitwa Emmy ukunda kwita Emmy Rwanda ikinege akaba ari umunyamakuru ubimazemo igihe akaba ari umunyamakuru mukuru cyane dore yuko uyu munyamakuru agiye agaragara ari kumwe na Bruce Melody mu bihe byinshi bijye bitandukanye muri video nabakoreye rero uragenda ubonamo amafoto yo mu bihe bijye bitandukanye bya bibe bya kera n'ibihe by'ubu ngubu uyu muhanzi Bruce Melody ari kumwe n'uyu munyamakuru bisobanuye yuko ari abantu bagiye babana cyangwa se bagiye bahura kenshi ariko ukibaza uti aya makuru Bruce Melody yatanze mu buhe buryo yatanze se gute kuko ari ibintu abantu bakomeje kugenda bavugaho yuko batavugaho rumwe nayo cyane yuko ari amakuru ari mereka n'ubwo Bruce Melody we yatanze mu buryo bwe bwisa nk'ari uburyo nyine buri entertainment cyangwa se buri entertainment busekeje ariko akaba ari ibintu bikomeye ndagerageza kumukotinga ndakoresha nako ka video ariko muraza kubona kuri ndaza kwashyira kuri video muyireye muri video irambuye yivugiye ati uyu munyamakuru rero uyu munyamakuru aranyanga cyane dore yuko aba yumva yuko impamva nyanga ari uko ntamuhereza amafaranga kandi yumva yuko nakaye muhereza amafaranga muyo nakoreye kugira ngo abashe kuba yanyamamaza ariko se wenyine yikomye yagiye nikoma nabandi ariko kwikubitira hazungu uyu avuga yuko usibye nawe nabandi nk'abadekate ajya bamenshoninga avuga yuko abanyamakuru babashaka yuko babamamariza ariko babanje kwishyurwa we akagamya avuga yuko ubundi umunyamakuru n'umuhanzi ikintu wagomba guhuriraho ari uko buri umwe afasha undi kuba yakaba amazundi bagafashanya umwe akunguka mundi n'undi akunguka mundi ariko atari kuvuga ngo umwe akoresha undi ibi ni ibintu yatangaje ari kwisekera avuga yuko uyu muhanzi kuba atangaje amakuru na Emmy ikibazo bafitanye karuko cyari kimugeze kure kandi ngo kubicicika bimuhombya no kuba yabivuga bimuhombya rero inkuru impamvu nyikoze naye ndi kuri Facebook yanjye mukanya kubera yuko uyu Emmy Rwanda ni ikinege w'ikinege ni no mu friend wanjye mu buryo bwa Facebook apostinza amafoto ari kumwe na Bruce Melody mu bihe bigiye bitandukanye ashyiraho caption y'udustika cyangwa se y'udustrika duseka asa nkaho agaragaza yuko ya masaha ari kibara abaswa nyine cyagiye cyose bagiye bamara nyine yararema meaninga yuko nyine bisa nkaho bisekeje amafoto bagiye bifatanya bifotozanya ariko uyu muhanzi akaba abashije kuvuga ibi ngibi bisa nkaho nyine aya mafoto ari ya kera akwereka yuko ari step bagiye batera kuva ku munsi wa mbere kugeza n'ubu ngubu ashyiraho caption zo guseka bisa nkaho nyine ibintu Bruce Melody yanditse bya yavuze byamubabaje ariko biractingaho muri ubwo buryo ariko murabizi neza yuko ubundi kugira ngo amakuru cyangwa se ibintu umuntu yavuze biba bifite ukuri nyako nuko ukompara cyangwa se ubu ufite opinion z'abantu bombi ariko kuri ubu ngubu dufite opinion ya Bruce Melody wenyine ubwo bizasaba yuko Emmy nawe agira ikintu abivugaho cyane yuko ataba ari ibintu byiza muri showbiz nyarwanda cyangwa se no mu muziki muri rusange tuba dukeneye ibintu byinshi kugira ngo umuziki wacu ugende utere imbere iyo rero hajemo aka kantu kuko usanga harimo nyine ikintu cyo kudafashanya cyo kudasupportingana ni ibintu bigenda bidindiza umuziki nyarwanda n'iterambere ry'abanyarwanda muri rusange ibi ngibi rero Bruce Melody yabitewe nuko mu minsi ishize Emmy nyawe yandikiye inkuru Bruce Melody ku gihe
avuga yuko Bruce Melody yakuwe ku rubyiniro bitewe nuko yaririmbye indirimbo zaciwe i Burundi. Bruce Melody we yivugira yuko indirimbo ze nubwo zaciwe i Burundi zaciwe ku maradio ariko zitaciwe kuba zakoreshwa. Akavuga yuko ibi ngibi rero atari ibintu bya mbere cyangwa se atari bwo bwa mbere bibaye kuba yagaragaza yuko yangwa n'uyu munyamakuru, dore yuko ngo uyu munyamakuru yigeze no kumushyiraho abantu kuba bagira iki bamukurikirana cyangwa se bamubeshera ibintu ngo akemeza kuba yakishyura igiciro cyose bizasabwa ariko kugira ngo uyu munyamakuru abashe kuba yashyishamo Bruce Melody amushyire hasi. Rero yavuze yuko mu by'ukuri yegereye iki kinyamakuru cyo kugihe akababwira icyaza afitanye n'umunyamakuru wabo kandi ko ibintu biri kugenda bijya mu buryo kugira ngo barebe yuko byakemuka bakaba bareba ukuntu hagarukamo umutima mwiza, dore yuko yavuze yuko Bruce Melody we bibaye na ngombwa yakitabaza inkiko. Iyi nkuru rero iri ku gihe uyu munyamakuru yanditse ku itariki 21 z'ukwezi kwa 7 3:34 yandikwa n'umunyamakuru witwa Emmy Kinege nyawe, amazina y'ubundi yitwa Nsengiyumva Emmy. Yihaye umutwe w'amagambo ugira uti yaririmbye akinyuma yaciwe na leta polisi byivangamo ibyaranze igitaramo cya Bruce Melody i Bujumbura. Ku ikubitiro uyu muhanzi yakibasha kubona ino nkuru byaramubabaje cyane, dore yuko iyi nkuru ifite uwo mutwe umeze uko nguko. Avuga yuko Bruce Melody icyo gihe yagiye kuri icyo gitaramo abasha kumukura, kandi Bruce Melody we yitangariza yuko yavuye kuri iki gitaramo bitewe n'uko indirimbo yari yageneye kuririmbira abantu zari zarangiye muri iki gitaramo, yari yabashije gutumirwamo na Primus muri cya gihugu cya Burundi yitwa Primusic. Uyu muhanzi utajya yiburira yasize avugisha abantu benshi nyuma yuko yo kuririmba indirimbo akinyuma isanzwe ku rutonde rw'izo ndirimbo zo mu Burundi erutse guca kubera amagambo ayigize atavugwaho rumwe. Uretse akagasha ka Bruce Melody akandi kagaragaye muri iki gitaramo, ubwo ndi kubasomera inkuru mu ncamake ku bantu batabashe kuba bayimenya iri ku gihe kugira ngo babashe kuvuga ukuntu ibintu bimeze, bityo nabo bakoreshe inyurabwenge bamenye neza iki kibazo ahantu kiri, bumve ukuntu ibintu bimeze, bamenye ngo ese umuziki w'u Rwanda uri kuvahe uri kujya hehe, bumve ko nabo bakoresheje inyurabwenge zabo bakumva yuko iki kibazo Bruce Melody yakrititse kuri uyu munyamakuru cyaba gifite fact cyangwa se cyaba atari ikintu cyumvikana. Uyu muhanzi yaze gutungurana aririmba indirimbo nyamara iri muzerutse gucibwa na leta y'u Burundi kubera amagambo ayirimo. Nyuma yo kuva ku rubyiniro Bruce Melody yasizeho abacuranzi be basigara basoza igitaramo ariko bavuza ibyuma bya muzika mu buryo butuje. Icyakora bitunguranye ku rubyiniro hahise hazamuka abapolisi babiri basaba ko hahagarika bwangu iby'umuziki kuko amasaha yari yakuze. Ibi ngibi rero nibyo umunyamakuru Eminyawe yise yuko cyangwa se Eminako Ikinege yise ko Bruce Melody bamuzimirijeho ibyuma bitewe n'uko indirimbo yagiye aririmba zitagiye zemerwa. Ibi ngibi rero Bruce Melody akimara kubimenya byaramubabaje, yegera management yiwe dore yuko yasinye muri 155 AM amasezerano ababwira yuko uyu M bafitanye ikibazo kuva na kera. Bahamagara umuyobozi mukuru w'igihe bamuganiriza ukuntu umunyamakuru bafitanye ikibazo igihe kimusezeranya yuko bagomba kubikemura. Rero Bruce Melody aza kwitangariza we nyuma yuko bitewe n'uko ngo ibintu abibonaho bigeze atazongera kwicara atavuze ikibazo afitanye na buri muntu. Ku ikubitiro yahereye kuri uyu munyamakuru Nsengiyumva Emmy wita Emmy Ikinege. Ikibazo rero cyacu wakibaza ngo ni ikihe tunasoza iyi nkuru, ni ukuntu uyu munyamakuru yagiye kuri platform ziwe ashyira amafoto ari kumwe na Bruce Melody hanze mu bihe bigiye bitandukanye ashyiraho udukapshon duseka, ugahita wibaza uti abantu ni gute bahura inshuro zirenze 8-9 muri bo babizi neza yuko bangana? Ibintu uri kumva byatuma umuziki nyarwanda ugera hehe? Wakibaza uti niki kiri bukurikire wahangaha, dore yuko mu minsi ishize Lucky Nzeyimana ubwe hari amakuru avugaga yuko afitanye ikibazo na Eminyawe bari gupfa,
aba bahanzi babiri bari gupfumuhanzi The Ben bari gupfumuhanzi Bruce Melody umwe avuga ko ari ku ruhande rumwe undi avuga ko ari ku rundi ruhande ariko iki kibazo Emirene yakibaje Bruce Melody Bruce Melody aragihakana avuga yuko nta kibazo afitanye na The Ben kandi nta kibazo kipiganwa riri hagati yabo banyamakuru ko baramutse banabipfuye byaba ari ibintu byabo we atabize ubwo ikintu ntago turi bugishiremo kubera yuko nyirubwite yagikriyarinze ubwo rero no gukomeza turebera hamwe ukuntu ibi bintu biri buze kugenda niba Emmy nyawe ari buze kujyana Bruce Melody mu Emmy ikinege Prito ari bumujyane mu nkiko niba nawe ari buze gatanga view yiwe y'uburyo abone ibintu niba ari bubyihorere niba Bruce Melody azongera bakiyunga si tuzi ukuntu ibintu bimeze nibyo turi bugende dukorera dukomeza kugenda tureba ukuntu ibintu bimeze tubashaka n'izindi updates mwibutsa yuko iyi ari YouTube channel yanyu igende bageza ama updates ajyatanukanye mwibusa gukanda subscribe comment na share kugira ngo n'izindi nkuru tugenda tubategurira ube uwa mbere uzibonamo update ajyatanukanye inkuru zacu nakagaruka ciao ciao.